Nimero 7 mu mugongo, kinnyi wa mbere muri Afurika, dore nguyu ari hano mu Mahoro, Kigali mu Rwanda, i Nyarugenge. Hohoho, attention, coup franc, ikipe y'igihugu ya Nigeria niwe ugiye kwitera. Attention, Ademola Olajide Lukman abarizwa i Bergamo muri ekipa Atalanta. Attention, Ademolo arayizamura. Goal! Victor Osimhen, Nigeria! Victor Ikimara icyaka nobilis kutakin. Victor Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen, rutahizamu mubi cyane hano. Abakinnyi baripanga ku rukuta, buri wese afata umwe, undi afata undi, ariko kubera ibitambwe bye birebire, uwo bita Ademola Lukman amenya uburyo awuzamura neza cyane, arakwepa, yicira inyuma y'urukuta rw'Amavubi, aragenda arambika ikirenge. Umusore w'imyaka 25 y'amavuko wavukiye Lagos muri Nigeria, tereka mu mbao ya mbere Nigeria kabisa. Ku munota wa 10, Nigeria 1, Amavubi 0. Kabisa. Icyaka ikimara icyaka nobilis kutakin. Victor James Osimhen, hey, hey. Tera coup franc nziza cyane iturutse mu ruhande rw'ibumoso, umupira utera ku Ademola ipoto ya Lukman. kabiri, ku ipoto ya kabiri. Victor Osimhen arazamuka, umupira watakira awusanga mu kirere, afungura ikirenge neza, aradepoza mu izamu, igitego kabisa cy'umukinnyi ukina i Burayi. Oho! Sana sana. Attention, umupira muremure, Claude guhangana umutwe neza cyane, awukuramo Bright Osei Samuel. Contrôle nziza cyane hano, Chukwueze Samuel Chimerenke, umupira muremure cyane kwa Victor Osimhen, arizamukira mu ruhande rw'iburyo, ari wenyine, nta muntu umwegereye, arayizamura, yari yitsinze Mutsinzi Ange Kona. Mutsinzi Ange Jim, umupira wa Victor Osimhen wari ukomeye cyane hano imbere y'izamu, agira pressure, awuteresha imoso, yari yitsinze umupira, ariko uca hejuru y'izamu gato, awushyira muri kona. Umutoza ahise avuga ati: "Hagurutse abakinnyi bakina basatira izamu", aho bitaye Imana Yves n'Abarafinda, aravuga ati: "Nibaze sha." Ati: "Nimuze turebe, reka turebe." Kona ikipe ya Nigeria, kona ikipe ya Nigeria kuri munota 14 w'umukino. Attention, agiye kwitera Ademola Olajide Lukman. Uyu musore avuka bita Wandsworth mu Bwongereza, peti imyaka 27. Ademola Lukman Olajide Alada Alayola Lukman. Oho, attention n'abarebare. Kona barayizamura, gonga n'umutwe wa kapiteni Kong, pira awutera hejuru y'izamu. Hanyuma Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ndi kumwe na Kigali Tent Tech. Gonga n'umutwe w'iwobi, arahagoboka, arawiba Victor Osimhen, iki ni igitego! Attention! Goal! Cyagezemo! Icyaka kimara icyaka nobilis kutakin, icyanga kimara icyaka nobilis kutakin. Ndani, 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 ndani! Victor Osimhen ahembwa miliyoni 200 z'amanyarwanda ku cyumweru, ni rutahizamu ufite ibitego 25 muri Turukiye, ni rutahizamu ufite ibitego bisaga 20 yatsinze umwaka ushize mu Butaliyani, rutahizamu mubi cyane. Ararangaye gato Manzi Thierry, bamupapura umupira, arirutse eban, amasegonda make cyane aroba umuzamu Ntwari Fiacre, ashyiramo bao la pili. Nakiriye Rugaju. Rugaju, nicyo gitumye atsinda ibitego 2 Niba mu gice cya mbere cy'umukino. Niba wibuka ibyo nakubwiye mu byo bita team talk cyangwa se muri icyo bita la causerie du match, ni ukuvuga ibiganiro ugirana n'abakinnyi, nakubwiye ko hazamo ibice bitatu. Igice gikomeye umutoza wa Nigeria yari afite n'uw'u Rwanda bose kuganiraho. Ni le contexte, uyu mukino uvuze iki? Nakubwiye ngo Nigeria kuwunganya cyangwa kuwutsindwa bisobanuye ko batazagaragara mu gikombe cy'isi muri Amerika, kuko bari babizi ko bakoze ikosa i Kigali, South Africa igatsinda Lesotho, baba babizi ko atandatu yagiyemo kuri South Africa, bari babizi ko kuyigarura byari bigoye. Icya mbere rero cyabanje kuba ni uko urebye ibiganiro by'umutoza wacu n'abakinnyi, byabaye ibiganiro mu by'ukuri byasaga n'aho Nigeria twari tuzi icyo ishaka cyane, na concentration n'ubushake n'inyota. Turabanza twirundaho ayo mazina, iyo mishahara bavugaga ba Osimhen, birabanza biraturemerera. Nigeria yaturemereye ku rwego rw'uko ikintu cyitwa traquage, traquage ni uburyo abakinnyi bisanza mu kibuga bahagarara. Abakinnyi b'u Rwanda 10 bakina imbere bahagararaga mu kibuga cyacu bose kandi dufite umupira, ntibibaho. Wigeze kubivuga, Axel akoresha ijambo maze kubimubwira.